izi couple zose nta myaka irenze ibirishize ibyazo bimenyekanye ariko afana bazo cyangwa se nyine abakunzi b'imyidagaduro muri rusange ukubwije nuko bukiye ntibahema kugaragaza amaranga mutima yabo kurizo mwahe kazi ku channel 250 nge nitwa Anik uwingabiye muri video yacu uyu munsi tugiye kugaruka kuri couple shanushya z'ibyamare nyarwanda zikunzwe cyane muri no misi niba urwa mbere udusiye kandi reka mbanze nkwibutse gukora subscribe kugira ngo uzajye na byinshi bitandukanye ku myidagaduro gusa couple ya Shadibu na Manzi Genot niyo dusanga ku munyaga gatanu aho ibyi couple byamenyekanye mu kwezi kwa gatatu kuyu mwaka ubwo mu ijoro ryo kwitariki zirindwi z'ukwezi kwa gatatu uyu mwaka nyine umwe mu nshuti za Shadibu yasohoye amashuri y'uyu mugore asomanira mu kabyiniro n'uyu musore bari gukundana icyo gihe iyi video yarasakaye ku mbuga nkoranyambaga ndetse na Shadibu aza gukomeza ashyira hanze andi mafoto bari kumwe agashyiraho caption ziryoshye cyane aho nk'urugero yigeze kugira ati ibaze kubona urukundo n'ubushuti mu muntu umwe ibi ngibi Shadibu yabivugaga iki gihe agendeye ku kubona ubwo uyu musore uyu munsi bari mu rukundo bari basanzwe ari inshuti magara guhera mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu dusubiye inyuma gato nyuma y'aho iyo video igiriye hanze mu kiganiro na igihe Shadibu utarigeze ashaka kugira byinshi avuga kuri uyu musore cyangwa se nyine n'urukundo rwabo yahamije adaciye ku ruhande ko koko ari mu rukundo na Manzi agatanga ingamba bazi Shadia benshi bazi nka Shadibu ubusanzwe ni umubyeyi w'abana babiri yabyaranye na Medisale bana banye nk'umugabo n'umugore mbere yuko bahitamo gutandukana aho kuva yatandukana na Midi Shadibu atigeze yongera gushyira amakuru y'urukundo rwe hanze nubwo atasibagaho kuvuga no gukekwa ko abasore batandukanye naho ku mwanya wa kane wa couple nshya zikunzwe cyane muri ino minsi z'ibyamamare nyarwanda turasanga couple Linda na Zaba aho abangaba nubwo byatangiye benshi bazi ko ari filime gusa bari barimo barakina mu mizi ishize Zaba na Linda bahishiye ko bari mu rukundo bya nyabyo nibyo bimwe mu bintu natekerejeho before ko njya muri relationship na Linda njye nashakaga umukobwa uri muri industry uzanyumva nanjye nkamwumva mu kazi agatanga ubundi niyo nkuru Clinton uzwi ku mazina ya Zaba Missed Call ni umwe mu banyarwenya bamaze kubaka izina banakunzwe na benshi hano mu Rwanda ni mu gihe umukobwa wakundana witwa Nkusirinda we yamenyekanye cyane mu marushanwa y'ubwiza Miss Rwanda aho yaryitabiriye inshuro ebyiri by'umwihariko iry'umwaka rikaba ryo ryatumye amenyekana nyuma yaho bimenyekanye yuko yasezeye bageze mu mwiherero maze bikavugisha abantu benshi bavugaga ibintu bitandukanye tutari buze gutindaho and by the way iyi couple ya Zaba na Linda uretse gukundana banafashanya mu kazi kabo ka buri munsi aho Linda ari ushinzwe iby'umutungo ni mu gihe Zaba ari ushinzwe ku managing ibikorwa byo muri rusange njyewe management muri rusange decision n'ibiki none ibivuyemo dore ko Linda uretse kuba yari itari Miss Rwanda ari umukinnyi wa filime ndetse no mu video Vixen babakobwa nyine bifashishwa n'abahanzi mu mashusho y'indirimbo zabo iyo hagize umwe postinga undi ku mbuga nkoranyambaga zabo usanga abakunzi babo ku mpande zombi berekana ko babishimiye cyane aho byabaye akarusho ubwo bayishuraga ko bari mu rukundo bya nyabyo ni mu kiganiro baherutse kugirana na Yago TV show aho icyo gihe uwitwa Agnesi Bwiza yagize ati kubahana ni byiza ariko akarusho Imana aba ariyo muzajya mwubaha imbere ya byose kandi zabo bakiri muraberanye Jori we yagize ati sha murabereye birenze pe we love you ni ukuri mbega Imana izabafashe muzubake kabisa naho uwitwa ni Nahazwe Donavine we yagize ati ndabakunda cyane mw'abantu umwe muranyubaka muhabwa umugisha ni mu gihe kandi uwitwa Gito yagize ati kuhaje kabisa dukeneye ubukwe bwanyu rwose n'abandi benshi bakomeje kubereka yuko babashigikiye mu rukundo rwabo umwanya wa gatatu wa couple zimenyekanye mu bazi by'amamare nyarwanda zikunzwe cyane uturawusanga wa couple ya Frank Axel umwe mu mafotografi beza u Rwanda rufite uyu munsi uyu musore akaba akundana na Murigande Lauren umukobwa abantu benshi bamenye ku mbuga nkoranyambaga by'umwihariko Instagram pages izi zipostinga amafoto y'abanyarwanda kazi b'uburanga mu bihe bitandukanye Frank na Laurin iyo buri umwe apostinze ifoto cyangwa se video y'undi cyangwa se bari kumwe bombi usanga abantu benshi baberetse urukundo bakanababwira amagambo meza ukuntu baberanye bose ari beza and of course abandi bakaripostinga uyu munyamakuru Iyago ufite umukobwa mwiza cyane bakundana uba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika niwe dusanga ku mwanya wa kabiri wa couple zimenyekanye vuba z'ibyamamare nyarwanda zikunzwe cyane ahantu ubwiye couple ya Iyago na Rudakangwa Charlie Esther nta foto yabo bari kumwe cyangwa se video bigeze bashyira hanze ibyo ngibyo bitabuza abafana babo guhuza amafoto yabo cyangwa se nyine no kugaragaza amarangamutima yabo iyo umwe yapostinze undi urugero rwa hafi iyi foto ikaba
ari ubwo yago igeze gupostinga uyu mukobwa maze agashyira caption igira iti ukwiyubuzima bwiza cyangwa se nyine ubuhenze mwamikazi ashyiraho udutima ahuretse abandi bastari nka aga na pende banazwe ko abantu bahafi bayago baje bagaragaza nabo amaranga mutima yabo ndetse na sabe wakagira ati fiance mwiza arahari amafaranga arahari na pastor arahari tayari soza gahunda yago uyu mukobwa nawe nyuma yaje atira comment kuri post agira ati king maze ashyiraho n'agatima sibyo gusa kandi uko nabandi bakunzi benshi baba bayago ndabwo uyu mukobwa bakomeje kugaragaza ko aba bombi babishimye kandi banaberanye cyane babifuriza ibyiza gusa mbere yuko tugera ku mwanya wa mbere nitwakwibagirwa couple zirimo nk'iya Miss Honorine aho mu kwezi kwa kabiri k'uyu mwaka aribwo byamenyekanye ko yirirwa ari mu rukundo biturutse kuri video n'amafoto yasangizaga abamukurikira ku mbuga nkoranyambaga ibi ngibi banyuma y'aho urukundo rwahirwa yari yararugize ibanga iri rikomeye cyane kuko kuva yamenyekana uyu mukobwa atakunze kwerekana umukunzi we uretse Honorine kandi hari na couple y'umunyamakuru w'imikino uyimana Clarisse wa BNB FM ndetse na Fistus Bertrand baherutse kurushinga ahantu ubwo nyine abangabo banakoze ubukwe yari ibyo byamenyekanye vuba habura igihe gito ngo bakore ubukwe bikaba nyuma yaho mu mpera z'ukwezi kwa gatandatu uyu mwaka aribwo umunyamakuru yambitswe impeta na kwizera maze barushinga ku itariki 6 z'ukwezi kwa 9 2022 Nao ku mwanya wa mbere ku prensha z'ibyamamare nyarwanda zikunzwe cyane turasanga ku premise ni Shimwe Naomi ndetse na Michael aho mu kwezi kwa kane k'uyu mwaka wa 2022 Naomi yatangiye gushyira amafoto yo kumuga nkoranyambaga atandukanye ari kumwe n'uyu musore maze kuva ubwo bitangira kuvuga yuko baba bari mu rukundo ndetse no Miss Tandukanye Naomi akomeza gushyira hanze andi mafoto n'amavideo bari kumwe akabiherekeshanya caption ziryoshye cyane nyine z'umukobwa uri mu rukundo nuko ibinyamakuru nabyo bitangira kuvuga biranandika ko nyirubwite naho arabyemeza cyangwa se ngo abihakane ubwo yafunguraga urubuga rwa YouTube Naomi nibwo yabaye nk'uwemeza ibyo byavugaga ko ari mu rukundo n'uyu musore aho muri video ze hafi ya zose zagaragayemo Michael baba kuretse ngo se bavuga nyine ibintu byo bakundana Naomi utakibasha kandi guhishira na mama we ngo muri iminsi asigaye amwita ndi mu rukundo Naomi ibi ngibi uyu mukobwa akaba yarabihishuye ejo bundi ubwo yapostingaga video maze witwa Bamo atira comment igira iti ndi mu rukundo Naomi ahangaye akaba ariho Naomi yarasubiza avuga ko ikintu gisekeje cyane ari uburyo mama we ariko nawe amwita Agatonga uyu musore ni mu rukundo na Miss Rwanda 2022 ni umunya Ethiopia ari kwabaye mu bihugu bitandukanye aho mu kwezi kwa gatanu uyu mwaka abicishije kuri Instagram ye Michael yahishuye ko mu mwaka uyu 2018 aribwo yatangiye kuzageza mu Rwanda ukwezi kwa cyenda k'umwaka ushize kukaba ariko kwasize afashe umwanzuro wo kuza aje Burundi mu Rwanda kuhatura akanahuba kuzima Hagatanga wose muri izi couple zose yenda n'izindi twibagiwe ni yihe ukunda cyane ya indi bona ukumbura fushya ariko mu buryo bwiza ubimbwire muri comment nitwa Anik Uwingabi